Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Reka mumumpera amashyi menshi. Haleluya. Amen. Igice cya mbere kiratangiye ariko tugeze mu gice cya kabiri. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko mpagurutseho gato nk'umunota umwe. Basi. Kubita ingoma kabisa nziza guhimbaza Imana. Mu ibitotsi bibanze bishire. Sibyo? Umuntu wese yigire gutya. Kubita ingoma. Ongeza kidogo. Tempo. Mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka mbabwize ukuri, hanze bajya banezerwa ariko birangira bakubitanya amacupa baremanye iki? Inguma. Reka mbabwire niba hari ahantu haba ambiance ni mu nzu y'Imana. Nutagirira ambiance mu nzu y'Imana nta handi hantu uzayigirira. Ndababwiza ukuri, nta handi hantu uzagirira umunezero, nta handi hantu uzagirira amahoro, nta handi hantu uzishimira uretse mu nzu y'Imana. Oh haleluya. Oh sema haleluya. Vuga uyu munsi ntusanzwe. Umwongereza yaravuze ngo this is your time. Haleluya. Iki nicyo gihe, nicyo gihe cyawe, nicyo gihe cyanjye. Haleluya. Muri aka kanya rero Imana igiye gukuramo ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Imana igiye gukora ibintu bikomeye cyane. Imana igiye kwigaragaza biciye mu ijambo ryayo. Twumvise ijambo kandi ijambo ry'Imana ryatubohoye. Imana iguha umugisha mwarimu.
Haleluya. Rero tugiye kumva irindi, ntabwo turi mu marushanwa, ariko hari icyo Imana igiye gukora uyu mwanya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Oh, haleluya. Naje reka nzi. Haleluya. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo hari marayika ukomeye. Ugize ute? Ukomeye. Wahawe misiyo ku buzima bwawe. Hari marayika ukomeye wahagurutse, wahawe misiyo ku buzima bwawe. Haleluya. Kubera iki hahagurutse marayika ukomeye? Nuko hari ibintu bikomeye wari urimo, warwanaga nabyo, wahuraga nabyo, byarimo kukurwanya. Imana ikaba yohereje ingabo zo mu ijuru kugira ngo zize zikurwanirire. Haleluya. Wari ugeze aho unaniwe, wari ugeze aho ucitse intege, wari ugeze aho wihebye, wari ugeze aho ugiye gusubira inyuma, ariko Imana ikwitegereje, Imana irebye iravuga ngo ntisinamutakaza. Ntago nakwemera ko asubira inyuma, ntago nakwemera kwagwa, ntago nakwemera, ahubwo birakwiye ko ijuru ritabara. Oh, haleluya. Niyo mpamvu Imana yohereje kamanda wo mu ijuru. Haleluya. Mu ijuru tuzi ko harimo ibyiciro byinshi, ariko ndashaka kuvuga kwa marayika babiri. Haleluya. Hari marayika Gaburiyeli, ni ushinzwe kutuzanira iki? Ibisubizo. Haleluya. Hakaba na marayika Mikayire, ni ushinzwe kugira gute? Kuturwanira intambara. Ni urwanaho rukomeye, niwe mugaba w'ingabo zo mu ijuru. Nukuvuga ngo iyo amanutse, yimanukiye diregite, daimoni zitazibwiriza zigaca ahangaha, zikagenda akimanuka gusa bacyumva amakuru yuko yamanutse, ako kanya zirahunga. Haleluya. N'uyu mwanya rero, kuko ijuru rikuzi neza, kuko ijuru rigusobanukiwe, Imana yitegereje, yabonye ko unaniwe, yabonye ko urushye, yabonye ko byakurangiranye, ugiye kuba mu byizerwa cyangwa se ugiye gutsindwa. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo kubw'umwana wanjye, kubw'umugaragu wanjye, kubw'umukozi wanjye, none ahangaha ihagurukije ingabo zimeze gute? Zikomeye. Haleluya. Twihute. Ibyahishuwe 18. Haleluya. Ibyahishuwe, twihute. Oh, haleluya. Niba wagezeyo unsomere. Haleluya, haleluya. Mana yanjye we, wa minota wahagaze. Wahagaze ngakora iki Imana yagambire gukora. Haleluya. Twagezeyo 18:21. Handitse ngo iki? Nuko marayika ukomeye aterura igitare kimeze nk'urusyo runini, akiroha mu nyanja, ati uku niko Babuloni, umudugudu ukomeye, uzatembagazwa kandi ntuzongera kuboneka ukundi. Amen. Wakomera Yesu Kristo amashyi. Haleluya. Ijambo riratubwiye ngo uku niko marayika ukomeye. Haleluya. Azaterura igitare, azafata igitare cyari kikuri hejuru, cyari kikurumbarayeho, cyari kiri hejuru yawe, cyatuma gutabona Imana, cyatuma gutagira aho ugera, niko azagifata narangiza kirohehe mu nyanja. Haleluya. Niko azagifata akijugunye mu nyanja. Umva, umunsi umwe nari maze iminsi nsenga, murana mucuti wanjye nabaga i Kigali. Noneho mwena mucuti wanjye arambwira ati ariko pastor, ndashaka kabisa ngutembereze nkujyana ahantu ho kuruhukira. Ndabwase sha ahantu njyanye ni heho kuruhukira? Kwaho nduhukira ari hamwe gusa, ari kuri data wa twese. Kwariho nduhukira, kwariho mbonera amahoro, kwariho numva nezerererwa. Ahantu njyanye nishi. Tujya mu modoka turagenda.
turagenda ngiye kubona mbona tugeze kuri stade. Tugeze kuri stade hari hakinnye amakipe abiri. Ntayo mbabwiye kubera ko ntabwo nzi ufana. Siko bimeze. Ntabwo nzi iyo ufana. Ariko ayo makipe abiri ni amakipe ajya kibintu muri iki gihugu. Yego. Noneho turagenda. Ntabwo sesha ubu ahantu unzanye kuruhukira koko. Uru rusaku ndarukira. Aravuga ati rero aha niho turuhukira. Hanga niho mbese yumva ko ibyabamo nanjye ari byo mbamo. Jewe ntago mfana. Cyo ko zitsinze ndayifana. Sibyo? Turagenda. Turicaye. Barafanye barakinnye. Mukandi kanyango pa! Igitego kiba kigize gute? Kiba kirinji. Umugabo abantu bari bafite amavuta yo gufana. Barafana. Noneho bashyizemo igitego cya mbere umugabo na babandi bose mbona barakonjereye. Yego. Barakonjera. Ariko numva nuzi imbaraga ndamubwira ntumva. Umwuka w'Imana arambwiye ngo haleluya. Utsinzwe mu gice cya mbere ariko mu gice cya kabiri murabahindukirana murabatsinda. Haleluya. Igice cya mbere cyararangiye kirangiye habaho impinduka. Haleluya. Habaho impinduka babandi barabaganzukana bagira gute? Barabatsinda. Maze none induru ziravuga. Haleluya. Niba kuri sitade abafana bajya bafana amakipe bagahaguruka bakavuza karuru, kubera iki twebwe tutakogeza ijambo ry'Imana? Kubera iki tutafana ijambo ry'Imana? Kubera iki tutafana Uwiteka Imana yacu? Kubera iki tutafana ikipe yacu? Ntago nzi ikipe ufana, ariko uyu mwanya ugiye kugaragaza ikipe ufana yariyo. Tugiye kukubona. Tugiye kubona ikipe ufana yariyo. Haleluya. Oh haleluya. Oh sema haleluya. Umva, niba ufana ikipe mpana, nushaka uhaguruka urabyemereye. Nushaka udepase mugenzi wawe. Haleluya. Umudepase kudepasa bigira gute? Biremewe. Nusanga afana ikipe udafana, umudepase umubwira uti ikipe urimo si ufana. Haleluya. Yego. Yego. Oya mufite amatwi yo kumva murumva se? Oya mufite amatwi? Aha, mvuze ngo iki? Ayiwe! Haleluya! Oya! Nimubikore mu kigare. Ikipe ufana ari ufana. Kuko tukubye ngo faniyi twaba tuguhohoteye. Ariko iyo ufana ari ufana. Haleluya! Amen. Umva, mu gice cya mbere Imana yaremeye bikubaho. Imana yaremeye biraba. Yaremeye urageragezwa. Yaremeye urarwara. Mu gice cya mbere Imana yaremeye ibigeragezo bikugeraho. Mu gice cya mbere Imana yaremeye barakuvuga. Mu gice cya mbere wahuye n'ibibazo irabyemera. Mu gice cya mbere baraguhagurukiye irabyemera. Mu gice cya mbere ayiwe, mu gice cya mbere waratsinzwe. Mu gice cya mbere warananiwe. Mu gice cya mbere warasembanye biraba. Mu gice cya mbere wahuye na bya bindi byose Imana yemera kuhura nabyo. Uratsindwa biraba. Imana irabyemera. Ariko hari mu gice cya mbere. Oh haleluya. Mu gice cya mbere itoro ryahuye n'ibibazo. Itoro ryahuye n'intambara. Mu gice cya mbere hari ibyo mwahuye nabyo. Ariko haleluya. Mu gice cya kabiri hagiye kubaho intsinzi. Mu gice cya kabiri ibintu bigiye guhinduka. Mu gice cya kabiri ubuzima bugiye guhinduka. Mu gice cya kabiri Imana igiye kukumwakura. Mu gice cya kabiri Imana igiye guhindura ubuzima
Imana igiye gukora imirimo ikomeye ku buzima bwawe mu gice cya kabiri. Haleluya. Mu gice cya kabiri. Mu gice cya kabiri. Haleluya. Mu gice cya kabiri Imana igiye kugukiza indwara zawe. Mu gice cya kabiri Imana ije kukubohora. Mu gice cya kabiri Imana ije kugutabara. Mu gice cya kabiri Imana ije kugukiza urugambo bakuvuze. Mu gice cya kabiri Imana ije kwigaragaza ku buzima bwawe mu gice cya kabiri. Oh haleluya. Oh sema haleluya. Mu gice cya kabiri, mu gice cya kabiri warababaye, warakubiswe mu gice cya mbere, ariko mu gice cya kabiri haleluya Imana igiye kwigaragaza. Haleluya. Mu gice cya kabiri haleluya. Amen. Mu gice cya kabiri. Oh haleluya. Danieli arimo asenga, yagiye gusenga kubera ko yarafite ibimugoye, yagiye gusenga kubera ko yarafite ibimuruhije, yagiye gusenga kubera ko hari icyo ashakaga. Afata iminsi 21. Haleluya. Ariko kubera ko Imana yarebye intego yari afite, iyi Imana ijya gukora ireba intego. Imana ikora ikurikije intego ufite. Imana isubiza kubera intego ufite. Yego. Haleluya. Ntabwo Imana igikora itarebye intego yakuzanye, itarebye icyaguhagurukije, itarebye icyakuzanye. Ariko Imana kuko ari Imana izi byose, irangije iravuga ati ya Danieli mugabo ukundwa n'Imana. Oh haleluya. Ku munsi wa mbere agitangira kugira gute? Agitangira kwinginga. Haleluya. Agitangira kwinginga, ijwi rye ryumvikana mu ijuru. Haleluya. Ijwi rye rigira gute? Ryumvikana mu ijuru. Imana irangije iravuga ngo gusenga kwawe kwarumvishwe, kumviswe. Haleluya. Imana itayohereza marayika Gaburiyeli, iramubwira ngo none hatebuka ugende ushyire iki gisubizo umugaragu wanjye, dore yateguye ibihe by'iminsi 21, ariko kuko nabonye icyatumye haguruka. Ntabwo yaje gusabira abanzi be ko bapfa, ntabwo yaje gusabira. Oh haleluya. Ntabwo ari umugore yaje gushaka, ahubwo yaje kugira ngo ubwoko bw'Imana bugire gute? Bukire. Haleluya. Irangije amubwira ngo rero haguruka genda. Marayika araje, ageze mu kirere ahura n'abapresi n'abamedi, baramutangira, baramufata, baramurwanya, barwanya igisubizo. Igisubizo gitinda kugera kuri nde? Kuri Danieli. Haleluya. Ariko haleluya, Imana irabireba, iravuga ngo umva rero. Gaburiyeli nawe yahise atabaza mu ijuru, aravuga ati burya rero nagiye nahuye n'ingabo z'abamedi n'abapresi, ariko none ngendeye umusada. Haleluya. Ako kanya Imana yohereza umusada. Imana ibwira marayika Gaburiyeli, Mikayire ati haguruka none ahangaha. Wari uzi n'ikindi? Gaburiyeli yafashwe, none haguruka n'ingabo zawe. Haleluya. Arahaguruka, aramanuka. Bakimara kumanuka, oh haleluya, bikimara kumvikana ko baje, abapresi n'abamedi bagira gute? Barahunga. Ako kanya araza igisubizo kiza direct, kigera kuri nde? Kuri Danieli. Haleluya. Arangije arabwirwa ngo, ariko yahise ahabwa indamukanyo nziza. Uraho Danieli mugabo ukundwa n'Imana. Haleluya. Ugitangira kwinginga, gusenga kwawe kwarumviswe, none ubu ngubu nje manuwe nawe. Haleluya. Nje kubw'ingabo zo mu ijuru. Haleluya. Nje kubwawe, nje nabaye. Haleluya. Oh haleluya. Nje nabaye kubera wowe. Ariko Danieli yaragipfukamye, ntabwo yigeze abivamo, yarakomeje. Haleluya. Ategereza igice cya kabiri,
ategereza igice cya kabiri. Igice cya kabiri yahuye n'intambara. Burya mu gice cya kabiri abantu bagufataho ijambo, yego bagufataho ijambo, ariko mu gice cya kabiri, haleluya, iyo Imana yagufashaho ijambo, abakuvugaga bose bagira gute? Bahindura amagambo. Abakuvugaga bose, abagufashaho ijambo, abo bose Imana irabahigika. Ayiwe, abagutaramiyeho Imana ibakuraho, kubera ko tugeze mu gice cya kangahe? Haleluya. Mu gice cya kabiri, cya mbere waranzwe, imiryango yarakwanze, wabuze ijambo mu muryango, nta gaciro ufite mu muryango, ariko Imana ije kuguha agaciro. Imana ije kuguha ijambo mu muryango w'iwanyu, ije kuguha ijambo aho utuye, Imana ije kuguha ijambo, kuko igice cya kabiri cyagize gute? Haleluya. Mu gice cya kabiri hari ibintu bigiye guhinduka. Mu gice cya kabiri hari ibintu bigiye gukoreka. Mu gice cya kabiri, haleluya, Imana igiye guhindura ibintu ku buzima bwawe. Imana igiye guhindura ibintu mu rugo rwawe. Imana igiye guhindura ibintu aho utuye. Imana igiye guhindura ibintu. Haleluya. Waradepoje biranga, ariko mu gice cya kabiri Imana igiye guhindura ibintu. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, sema haleluya. Haleluya, haleluya. Ayiwe, Yesaya 40 ihute basi, soreza aho ngaho. Ariko iyi minota Mana yanjye, umva ni njyewe ujya kuri, ariko nakundi ni njyewe ujya kuri. Yesaya 40 wagezeyo? Aha, nsomera kabisa. Yesaya 40 n'umurongo wa 27. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Aha. Yewe Yakobo Isiraheli, yewe Yakobo Isiraheli, iki gituma wiganyira? Niki gitumye wiganyira? Ukavuga uti Uwiteka ndandeba, Uwiteka ntandeba inzira zanjye, Uwiteka ndareba inzira zanjye, Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza. Mbese ntiwari wabimenya? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka, niyo iha indege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Imana imumugisha mu mukomera amashyi mu izina rya Yesu Kristo. Yewe Yakobo, yewe Daforoza we, yewe Nirere we, shira mu izina ryawe ntabwo ndizi. Niki gitumye wiganyira? Niki gitumye ucika intege? Niki gitumye usubira inyuma? Niki gitumye? Niki? Mbese nturabimenya? Nturabyumva? Nturabisobanukirwa? Imana yaguhamagaye, Imana yadukijije, ntiruha, ntinanirwa, ntisinzira, ntiryama, ahubwo Imana yacu irakora ibihe byose. Kuki wiganyira? Kuki wihebye? Umva, ndashaka kukubwira neza ngo Imana ije kukubwira ngo nubwo wari wiganyiye, nubwo wari urushye, nubwo hari ibyo warwanaga nabyo nge ntazi, ariko Imana ije kukubwira ko ari imbaraga, ko Imana yishoboye, ko Imana itagisaba imfashanyo, Imana ntabwo igisaba iki? Inkunga. Oya, irihagije. Haleluya. Imana yacu igize ite? Irihagije. Ni Imana ishoboye, ni Imana ikiza, ni Imana iruhura, ni Imana itabara, ni Imana yagukura muri icyo kibazo, ni Imana yakurengera, ni Imana. Haleluya. Oh, haleluya. Je kukubwira ko mu gice cya kabiri Imana igiye kukuruhura, Imana igiye kugutura iyo mitwaro, Imana igiye kugutabara, Imana igiye kukugirira neza. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndagira ngo nsengane n'abantu bari mu gice cya mbere,
bari muri biriya byiciro navuze, cyangwa se ntanavuze ariko akaba yumva ko yari ari muri kiriya cyiciro cya mbere, ariko tugiye kwinjira mu cyiciro cya kangahe? Cya kabiri. Mu cyiciro cya kabiri muraza kubona Imana ikora. Nubwo nuye kure, amakuru umushumba azagira gute? Azayampa. Haleluya. Muzatanga ubuhamya, muzavuga iby'Imana yakoze, muzavuge iby'Imana yahinduye, muzavuge ibyo Imana yagize ite. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Oh haleluya. Tugiye gusenga Imana, muhaguruke dusenga Imana. Iminota ntabwo nabasha kwifata. Mana yanjye iyo mba Joshua nanjye mba negetse izuba rikagira gute, ariko Imana irashoboye. Ariko nibyo reka ndekera aho ngaho, ariko mu gice cya kabiri twari kwinjiranamo ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Data, mu izina ryiza rya Yesu Kristo, izina rifite imbaraga, izina rifite ubutware, izina twakirijwemo, izina tuvuga ibintu bitangaza bigakoreka, izina twabonye rihindura ibintu, izina ryaduhaye ubuzima, izina ryaduhaye kubaho. Iryo zina, uyu mwanya nyiricyubahiro mpagaze mu iryo zina, sengeye bene data, hari abari banananiwe, abari baracitse intege mu cyiciro cya mbere, ariko kuko tugeze mu cyiciro cya kabiri, reka ubabohore Mwana, reka ubatabare, reka ubakize, reka ubagenderere, reka ugire ibintu uhindura mu izina ryiza rya Yesu Kristo Nazareti. Ndinginze kugira ngo Umwami ubaremere ubuhamya bushya, nyiricyubahiro ukora ikintu kidasanzwe ku buzima bwabo nyagora ku ngoma. Reka werekeze ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe Mwami urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Reka amashyi n'impundu bikuvugirizwe mu izina ryiza rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, kandi mbifurije kwinjira mu gice cya kabiri mukinjiranamo intsinzi. Amen. Haleluya. Nimubishaka muzandimire.